Bajye bakora ibintu byabo bo gushyiramo abandi bantu. Bakeneye ubuyoga bwa makeya, bakeneye ubuyoga bwa 200. Never, njyewe ntabwo birimo pe, nta soni. Gashumba. Turicaye reka, turategereje. Nta nshuti agira. Umva, ngo duhanurire, warangiza ugahanura, warangiza ngo amavuta ntabwo azakuvaho. Twebwe okay, ntazakuvaho, ariko nibura gerageza. Twebwe wenda reka twite abapagani, sibyo? Reka twite abapagani. Wowe gerageza, ufite iryo zina ryo kuba umushumba, ntabwo Imana itangira ubuntu. Pasa, gerageza iryo zina ryawe uriheshe agaciro. Hari impamvu twebwe tutagiye ngo tuvuge ngo turi abashumba, ngo tureka tube ba pasita, kuko hari ibintu dukora bihabanye n'insengero. Nk'ubu ngubu nko ku rusengero njye sinshobora kugerayo kubera iki? Maze iminsi nivura ubutaha, ngira ibiki. Noneho umaze kwikinisha, urajura, turagiye ngo Uwiteka aravuze. Urumva ibyo bintu tuzabyumva koko? Ni ibyo noze mbwira Jessica ngo ntazongere gutuma musengera muri iyi minsi. Abantu baze Ntazongera bagusigire. kumusubiza mwari amadayimoni. Badaraje ntiyagira icyo bivuga. Umva hano, bano bantu ba hano bari bafata uruhande. Godfather araje, ahubwo Godfather wahita akubwira ngo ya ngo manura pano. Noneho pastor we yaradukundiye yivamo. Noneho Godfather waje ahita atangira kumubwira iki, ukuntu ari bumanuke, ari kwiyicira izina, ngo ari kwisobanya, urumva, ngo ari kugira iki. Dumba nawe akaguma avuga ngo mva kubera iki mufata abantu bamwe mukagenda mugafata ba Yampano mukabazirika, mwagera kuri ba pasiteri mugaceceka, wagera kuri buriya mu bantu nibura napfaga kugerageza guhengekereza navuga Godfather naza kumva bino bintu by'iyo video arabisesengura. Njye n'ikintu nabonye Godfather aje ndaruhuka, ndavuga buriya Godfather agiye kuvuga ngo Gigi naze hano, urumva, no n'uyu mupasiteri uri kwerekana agapipi ke aze, ubundi ayo mavideo niba ari nasibwa sibwe babihereye imuzi. Umva, abaraje ngo mva ngo pasita, ngo ariko ubu ngubu ngo nturi kwiyamamaza koko, ngo ubu ngubu ngo ntago ngo uri kwiyamamaza, ngo ubu ngubu abantu baragusebya, ngo nawe ukaza ngo kuri pano, ngo ukaza ukihemukira. Umva ngaho nyumvira yo, ngo umuntu ngo umuvugizi ngo nyarubanda, ngo niba ari umuvugizi uvugira nyamwinshi nawe. Ariko nyumvira. Ariko wowe ucishijemo ukuntu Dumba yavugaga, we Dumba acunaguzamo akantu yicecekeye, buriya nubwo Oya, nibura na Dumba akanagamo. Ariko ntumbwire Godfather se ko baba bamukanze yenda. Reka mbabwire ikintu, niyo mpamvu njye mbabwira ibintu ntibabyumve. Ba Godfather bavuga ku muntu wabahaye amafaranga. Udahita akandwa yitare Umuntu ibyo bintu waza umuntu kubera. Yego rata. Utekereza ko isaga ya Pastor Hakimu iyo iza kuba ari nk'undi muntu wagaragaje igipipi cye, ari nk'undi muntu usanzwe? Uzabigeza. Arararara. Ubu N'utundi n'uturusho bose baje baneraniye, ntabwo ati mwabigabo we mmereye kuri Godfather utaza kunyibutsa ibya ntabwo umuntu aba yarakwibagiwe, nkajya kumva ngo ese uramuzi. Intare Ariko n'ibiki ntabwo byose umuntu aba ntabizi, baziranye, ariko ntabwo ubizi. Umuntu uri hano wese ukoresha ukuri akunda Pastor Kim, ntabwo yamubwira ngo pastor, ngo biriya bintu erega nta n'isoni, natwe turagushyigikiye, ngo pastor twivugisha mu tujwi dutuje turi kugukuramo amagambo, ngo umva ngo n'izindi video ngo ninzibona ngo nzazitanga, ngo muzisharinge. Umukozi w'Imana, umukozi w'Imana muzima, ukicara hano ukigamba ngo mva ngo rwose ngo nayisharinga iyo video, ngo naba akeneye ngo n'izindi ngo uzizane. Idekarare nk'umushumba please, cyangwa widekarare nka Marine. Ariko umva tuzi uyu muntu n'izindi nawe. zose hano. Umva uyu muntu, ngo isaha n'isanga ubwambure wa bwanjye wabona, wabubona nyine. None se sinshyukwa, singira umubiri? Wabubona, oya njyewe. Wabubona. Umva, Emi. Umva. Emi. Chérie, ndashyukwa kandi nabikora, ntabwo ari ibintu bya hatari. Ahubwo ikintu cya danger kirimo ni uburyo twitwara muri ibyo bintu. Ndinde ngewe nkuwama. Umva nkubwire, Emi, njye ikintu cyambabaje ntacyo uzi n'uyu munsi kikimbabaza. Ntabwo nababajwe nuko akabaro ke kari ku muhanda, ibyo nta kibazo, nikagumeho. Ahubwo ikibazo ni uburyo yaje kwisobanura. Niba ubona ibintu byamaze kugira, ubabwire uti njye nari umupagani, iyo video nayifashe mbere, urumva, nayifashe mbere. Niba babonye maze kuba umushumba, maze gukizwa, bakabishyira hanze, it's okay, mumbabarire bakundwa banjye, bantu mumforowinga, bantu munkurikira, bantu musengera, mumbabarire rwose, ibi bintu ntibizongera. Nawe Gigi, niba ukibifite, urumva, erega akabohora na Gigi, ririya ni izina rye ari kwica, kamubwira Aya, Gigi ariko rwose ako kaburo kuva karakugezeho, buriya hari ukuntu byagenze. Gigi, wese ndakubohoye, bigenze gutya na gutya, ibintu bikarangira none. Buresi, bajye bakora ibintu byabo. Birinde gushyiramo urusheni rw'abandi bantu, birinde gushaka gushirishamo abandi. Amahano baba bakoze bayakore, bayamenye ku bwabo, banabikemura no ku bwabo. Kandi ibintu byo kuza batubeshya imipuri yabo n'ibyo bipipi bagiye hanze ngo baje kongera gusengera abantu, ibyo ntabyo nshaka. Njyewe ntanamuvumye uriya mupasiteri uvuga ngo aravuma abantu, ngo arabajya. Ninjye wamuvumye, nagende, namuvumye. Dubai Kandi nanjye yaramuvuze umuvumo bamutera wanjye amabuye. uzamugeraho. Nta soni. None Jessica ari kuvuga ngo azamuhamagara ngo aze kumusengera ngo amadayimoni amuvemo. Azagushyiramo ayandi 1000 abe 2500. Umva Kandi ubu koko kandi Emma, abantu Emma, 400 mu nkanzo mugatapinga byabatwara iki? Mukama gift, mwamaye gift manigana abashungiye mbafite ubutumwa. Ubu natuje ngo numve ikintu mubivugaho mbone kuza kongera kuvuga mu Kandi nkando. umuntu Rero bita Emma, mu minsi yashize Emma yavuze kuri Pastor Hakimu, akavuga ngo mwabantu, ati Pastor Hakimu, ati njye ndamuzi, mwe ntimumuzi. Yamaze iminsi Emma abivuga, si bise bijya hanze, ntabwo ahise yigaragaza. Pfu, bajye Ako banvanaho gapipi imitwe se ka y'abapasiteri. Pastor Kim warakabonye? Ntabwo nakabonye, ariko numvise ko kameze nk'ifirimbi yo muri 91. Mu izina rya Yesu. Ngo karangana no ku Mwankanzeho gahera koko kawe. Mwa bantu mwe 400 muri aha mukankandaho manigani. Ubu koko ubu butumwa ko nari bububahe nanjye ntabyo mvuga. Ndakomeza numva ibitekerezo byanyu, ngaha muvuge. Imitwe y'abapasiteri wapi kabisa, ibintu by'imitwe y'abapasiteri. Ubundi kuki mutisengera? Ubundi kuki mutisengera? Anje Biriya watubwiye ni uko ukujya ubyumva. Mwaba mumeze nk'aho muri kujya kuraguza. Uwo mupasiteri nubahe? Ni umupasiteri wansengeye ngo mfite amadayimoni ngo 1507 kuva yabinsengera, none koko amadayimoni yaranesha sheri. Uwo mukozi wa mbere yibye amatelefone y'abakiriya ayishyira muri toilette handi bafurashingira amazi. Nirirwa muri polisi, nirirwa mu bibazo, ndamwirukana, yirirwa ku ma live ya ba Godfather na ba Simba Kunda bamuzamura kuri pana ari kunsebereza izina Erega mu anyita gihe imbobo. Mu gihe Anyita cyajya wamuguriraga akantu, cyajya waguriraga Knowless mu giti cyagiye, wa munsi nibwo wa mukobwa yari yagukoreye bya biginga. Jesse, Noneho aba bantu- umunsi wa kabiri umukiriya haza umukiriya w'igicumba mu kabari kanjye nari Oya, ndyamye. ntukavuge- DJ arambwira ngo yarinjiye akora siporo, ngo ababyinnyi barahagarara, ibyuma arabifunga. Urumva ngo aramubwira ati: "Wa mukiriya, uricara baguhe byeri cyangwa urasohoka?" Ngo ndatuza, bamuha mitsingi ebyiri, yarazanye n'indaya, abateje akavuyo Oya. iwanjye, ngo iyo ndaya ngo yamwibye 100,000, abaryamye mu muhanda yigize umusazi. Twaraye duhagaze n'abayobozi mpaka mu gitondo. Wose umunsi wa kabiri. Umunsi wa gatatu umukozi wanjye wo muri kontwari n'umubyinnyi umwe bibye mashini y'umu DJ, mashini ahamagara polisi, abapolisi 20 bagota igipangu cyanjye bro, batwambika amapingu twese baradufunga. Tugeze kuri polisi, umukozi umwe aravuga ati, umubyinnyi umwe aravuga ati: "Nyamara uyu mukobwa wo muri kontwari n'uyu mubyinnyi nibo bibye mashini bayisha munsi y'uburiri." Abimbwira mu ibanga ngo singire icyo mvuga. Ibaze kumbwira gutyo kandi nambaye ipingu ngende kuri gereza. Nahise mbwira fandeti: "Uyu mukobwa mbwiye kandi azi ahantu bahishe mashini." Polisi iratuzana, mashini iraboneka. Man, umugabo wanjye agira umujinya, inzoga zose arazimena, ubu akabari nagafunze. Ejo ntago nakoze, ariko uyu munsi ndakora. None kuva pasiteri yansengera abo badayimoni, ko abadayimoni bamaze iminsi bari kuntera, mfite n'ubwoba bwo gufungura ngo nahura none undi we uri buze, ndagutera icyuma gasundi, ndagutera icyuma cyo mu gashino, nibashake bamfunga. Mwambobo mwe, mw'abanyarwanda mwe, mumaze iminsi mubona ukuntu imbobo zimaze iminsi zinyataka, izitera amabuye iwanjye, inda ziza mu kazi zikiba mashini y'aba DJ, zikiba amatelefone y'abakiriya. Ndagira ngo mbabwire ko irindi dayimoni rya kane riri buze, ndagutera icyuma mu mutima. Ndaba ndimo ndirukana abadayimoni. Njye Imana yambwiye ati: "Wowe nutirwanira nta muntu uzaza kukurwanirira." Ndagira ngo mbabwire ko idayimoni rya kane ndagutegereje, uze ndakwereka, ndakubagagura mpaka n'abadayimoni bose ukomokamo babimenye. Bantinye kugira ngo irya.